ni kurukundo kundo bwenge TV ko byose abari kuri telefone n'abari nubwo wa baratushe nk'ifunguzo arangije anyohezo musaza araza arantwarangira kuri police ngo yifarashe yanjanye gufungwa niyo farashe yanjanye byari bikitwa police ibyo bikitwa police bitarabaribwe ibyo bitarabaribwe baranjyana nyine barambaza na uwumva sinigeze nemera icyaha ko ntago ngiye nakunyize nkuri cyaha ko baramfunga ubwo nyine mara umwaka na mezi atatu uri mufungiye dosi kwa bose se byarangiye gute bose byarangiye na bya bintu byacu abisohoye nako abitwaye byatwa tuntu tamanaho ibyo aje ngo nambaye nka musaza gore sasa gutarasambanye narabikoze narabikoze neza urumva najyanwaga n'iki nyine sha uvugishije ko narabikoze nta rugege nkunda kubesha nange uko n'ibimenyezo byo kwanura n'umukobwa ariko muri cyo gihe hari ibintu bitaga ngo kumanuka kizimbabwe urabona gukoresha agakingirizo nduva nta muntu utabizi icyo genda byibuka nari mfite kamwe burasa abantu bose niko babizi oya utabizi ari kiri muri anaro ariko ntabwo uza kuvuga ko ari iyihe oya ndabyemera ariko ihangane utubwire itorero yasengeragamo nta kibazo ntabwo wowe nduvuge ni ryo kwa sogokuru ariko nawe uramvanze kwa sogokuru ni Yesu ni itorero ry'umwuka ryo kwa sogokuru hari kirusha nyine baga umuhanuzi agahanura wabo bagiraga umwe bose baparitse amamodoka buza baparika noneho byageza saa cyenda z'ijoro bagasoza bagiraga umuhanuzi umwe gusa udahinduka bagasoza bakiyakira bigahura wenda na saa kumi n'imwe z'igitondo buri muntu yatse imodoka yataha ajya kuryama wenda ubwo urembo na bose akajya kuryama ariko ubwo afite nk'umuntu yahaye gahunda ubwo bamara gutaha bigeze nka saa kumi n'ebyiri n'igice za mu gitondo saa moya nkumva bose arambwira ati kingura umuntu uri hano ko ntirirwa gakomanga urumva yabaga yamurajeho gahunda ati ejo saa moya uzaze undebe barahe hehe mu masengesho mu cyumba ba ubwo nkategura ibyo ntegura nyuma y'umuganda turabasuhuje inshuti bakunzi bacu bakunda Ubwenge TV amahoro y'Imana nabe kuri mwe mwese kandi mwiyumve mwikaze kuri Kunda Ubwenge TV yacu yanyu mwebwe mwese tubashimire ko mukora subscribe mugakora share like comment bifite umumaro mwinshi kuri mwebwe no kuri twe muhawe ikaze muri iki kiganiro njyewe nitwa Nduramaherezo Emmanuel turi kumwe n'umuhungu wanyu ntacyo bitwaye mbivuze gutyo Philibert kandi musanzwe mu muzi n'umukozi w'Imana tubana kenshi kuri iki kinyamakuru Kunda Ubwenge TV muhabwo mugisha rero kubwo kumukurikira mumva ubutumwa butandukanye agenda azana abuduha twebwe twese ngo tugire icyo dukora mu migendere yacu Yesu ashimwe Philibert Yesu ahimbazwe ariko Philibert ndikurahe ubwo wenda niryo rigufasha urimo ntagire ikimufasha umeze neza se ndashimana n'abantu bake ariko kubanje kubitekerezaho ndashimana n'abantu bake kubera icyo ari abantu bake yose hari igihe twabayeho dushimana n'abantu benshi ariko batwihishemo kada ariko mu bubiri bworohe noneho kutangiranye inkiro nka za zindi zo mu ndirimbo yatewe bose babireba ubwo niko byagenze nyine ariko bose babireba burya aririmba gukuri ndanamukunda cyane ari indirimbo yuzise zimwe ngiye nziho ibice ngo aririmba gake gato nta kibazo hari
Maze gihe mbabwira yuko Imana ikiza urubwa. Maze gihe mbabwira yuko ikora gisuzuma. Akoririmba neza kuri ritime. Nero Imana zo kuririmba bazitaze nasotse. Ariko ndagerageza. Ikomeza nta kibazo. Maze gihe mbabwira yuko Imana ikiza urubwa. Maze gihe mbabwira yuko ikora gisuzuguriro. Maze gihe mbabwira yuko Imana irohora barushye bakaruhuka bakaba mu mahoro. Yarirahiye Imana yarirahiye yavuze yuko icyubahiro cyayo itazagihundi kandi ntizemera ku izina ryayo ritukwa. Iyo ni imwe. Ara kandi agira kawanga. Imana ni gutoranya na uzayitanga imbere. Ariko ari n'indi avuga ngo ngabantu babona yuko ibyiza atari wowe bikwiriye, nyamara yo yakubona ikabona uruti bishongore, ikabona uruti bikwerere kukwireba mu mutima, uwo munsi ikakwemera ikakwemeza n'abantu. Tewe reka tumusabire umugisha. Imana y'amahoro imuhe umugisha. Yaririmbye neza kandi cyane. Ari niyo yavuze ngo imbabazi z'abantu babi bazitanga by'agateganyo yabataranaruhuka bakabihindura bakaguhinduka, utwari twibeshye twarahubutse bakabihindura. Nugira imbabazi rero ujye uzigira umuntu mu buryo bwa burundu. Mu buryo bwa burundu, ariko bwa burundu bugirwa n'Imana. Twebwe birajagura. Okay, ubwo ni wowe nyine ariko hari abandi batabyumva batyo. Ese ukora uvuga ivuga ngo mwebwe kugira ngo ni bose imbabazi. Ubundi imbabazi nyine ugomba kuzigira ukirekura. Ariko wababariye nk'abantu bangahe baguye mu kibindi bikomeye? Bantu ngiye mbabariye abantu benshi. Mbabariye abantu benshi, ariko wa mugani nk'uko wari ukavuze, hari ubwo wa mugani biza ukakibuka. Kakagarukamo nyine, ariko nyine ukibuka ko byarangiye ukakwihorera. Reka rero nkubwire buriya ntabwo kwibagirwa bibaho. Ntabwo bibaho. Kwirengagiza. Ni nko kubyirengagiza. Wibuke ko Imana yabwiye Abisirayeli ngo ntimuzibagirwe ukuntu mwangomeye. Urangurikira? Ndabyumva, ndabyibuka. None se ufite imbaraga ziruta iz'Imana cyangwa ufite imbabazi ziruta iz'Imana? Oya, yigeze nabyibuka iravuga ngo nibutse uburyo ngo Abamaleki batabahaye inzira. Urakoze. Yes, harya Philippe twasenze Imana. Ntekereza ko wenda tabeho umwanya wo kwereka iki kiganiro mu buryo bugaragara, ariko Imana yo twisenga mu mutima. Twayizeye. Turayizeye kandi iri kumwe natwe. Turanasenze ubwo ngubwo. Mu izina rya Yesu kubabyizeye. Abatabyizeye se. Ubwo nyine se umwana w'upfe niwe amakigoza araga agapfa nyine. Philippe, twari dukomoje. Usanzwe uza ukaza uzanye ubutumwa ndetse na message zitandukanye, burya n'ijambo ry'Imana, ubuhanuzi n'ibindi watumwe. Ariko uyu munsi nagira ngo tuganire. Nta kibazo. Imana iguha impano zo kwerekwa yaziguhaye ryari? Imana impano zo kwerekwa no guhanura no kubwiriza. Kuko buriya nari nzigabanyije. Wari uzigabanyije. No kurota. No kurota. Kuko buriya mu bintu bigorana ni ukutamenya umuhamagaro wawe. Iyo ukorera amavuta atari ayawe birakuvuna. Biravunana. Ni niyo mpamvu ubona bamwe hari ubwo birirwa bitana ba mwana mu nsengero n'ahandi. Umuntu ukora umurimo utari uwo yahamagariwe biramuvuna cyane. Wenda nk'urugero nkanjye, ndabyibuka ngihamagarwa nahamagawe mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'icyenda. Hanyuma ndangije, ariko sinumvira umuhamagaro w'Imana uko bikwiriye. Ishyira ibiti mu matwi. Nkajya njya mu rusengero nyine mfite ibyo nkurikiye. Wari ukurikiye ibiki mu rusengero? Buriya mu rusengero abantu bakurikiye ibintu byinshi. Wowe wakurikiye iki? Wanyemera nkanza nkakubwira nkabikemura ibyo. Nta kibazo.
wenda nko ku rubyiruko general rubyiruko rubyiruko hari ugusanga wenda ikurikiriye korali zikuririmba irimo abakobwa bahogoza nko ku basore irimo abakobwa bazikurimba kabisa akavuga ati nawe umukobwa yaririmba ndafashwa akazaje kumva umukobwa gusa ubwo bivuga ngo iyo korali zivuyeho nibwo uzasanga abantu benshi bari hanze kuri telefone kuri batari kumvira muri Imana no kuri TikTok no ibintu bitandukanye akabowe ari ukumva indirimbo gusa iyo rero iyo mubaje ngo wafashijwe kubaza ati nafashe mwa basomyeza ati twafashwe gusa ntago biba bimureba rero nge najyaga yo ngiye kwirebera nyina abashokoje neza nibwo nabakobwa cyakabiri icyakabiri najyaga yo nk'ikigare tazi ibyo urimo tazi ibyo ndimo cyagatatu cyagatatu se nta cyagatatu ntacyo nta cyagatatu ni nk'ibyo bibiri ibyo bibiri cyangwa se cyagatatu ni nko kubona wabuze icyo ukora buriya hari n'abantu bajya gusenga kuko uri gupfa ubusa akavuga ati ubwo ndi mu rugo se reka nsimukire mu butayu ndetse ni nawo mubare munini w'abantu benshi ariko umubare munini w'abantu benshi ni abantu bajya gusenga kuko bafite ibibazo batajya gusenga kuko bashaka Imana batajya gusenga kuko bibarimo kuko bashaka Imana bajya gusenga kuko bafite ibibazo nyuma iyo mitekerereze n'icyo kigali bakivuyemo ryari ndabyibuka bajyaga bigisha rero niyo ugiye mu rusengero uretse ko nabonye muri iki gihe nimba ari satani nimba ariyo sisiteme igezweho uzi ko hari igihe umwigisha asoza icyigisho atavuze ngo nta muntu wakire se umwami n'umukiza mu bugingo bwe agasoza bagahita basenga bagataha bayizeye ubwo nyine ntavuge ngo nta muntu wakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwe kandi ubundi niyo misi Imana yadutumye ariko agasoza icyigisho kibwiriza bagasenga agataha badahaye nabura umuntu amahirwe kugira ngo watsinzwe n'ijambo ntibashobora kwihana se bataje imbere nyine ariko Yesu yaravuze ngo uwatura ko Yesu ari umwami n'umukiza ni ukuvuga ngo ntabwo wahawe umwanya w'umuntu w'umwanya wenda byo simbigaruka wenda nicyo gihe kigezweho ntabwo nanabigaruka cyane ariko njyewe so bahamagaye ngo baze kwihana ntibaze nabyo ni ikibazo wabakura mu ntebe nabyo ni ikibazo nyine ariko njyewe icyo nemera hari ijambo rero muri Yesaya rivuga ngo nk'uko imvura na shelegi bimanuka mu ijuru bigatosa ubutaka bukeza umwero wabwo ngo niko n'ijambo ry'Imana ritazagenda ubusa urakoze cyane bivuze ngo nubwo ataryumvira uwo mwanya nubwo atazi imbere nubwo atamuhamagara Imana iba yamaze kubiba imbuto ryo riramuhamagara riramwihamagarira cyangwa rikamuhamagarira mu bihe bitewe n'aho ageze n'icyo Imana imushakaho icyo gihe wari ufite imyaka ingahe by'imyaka wenda byo sinabyibuka ntabwo urasaza Fribert tubwire wari ufite imyaka cyangwa se wenda si na ngombwa cyane kuko ntabwo yibuka ariko ndabyibuka nari ndi mu basore bato batema amasaka aya ariko banywaga izi kwa 12 banywaga izi kwa 12 ndabyibuka mbere nagenaga babwiriza ijambo ry'Imana bakavuga ngo nta muntu wakire se umwami n'umukiza mu bugingo bwe nkahita mpaguruka ubwo nyine kujijisha hari abantu burya bajya bahaguruka bajijisha nkahaguruka nkajya imbere yanjye bakansengera kugira ngo nyine wa undi umbona avuga turiya muntu nawe yihebeye Imana yarihannye noneho nzajya no kumutereta uzi bizakorohera bizakorohera hari ijambo rero mu ndirimbo za Salomo ndumva ari muri kabiri ahari rivuga ngo nsome no gusoma ku munwa ngo kuko urukunda nkunda rutira vino mwarikoresheje cyane ririya jambo bajya bariyoberezamo abantu waribwiye nkako iryo jambo umuntu agiye mu rusengero atari kumwe n'umwuka cyajyanywe n'ibyo ntashobora kuriyoberwa ekada rero kandi ntabwo baribwirijwe n'umwuka w'Imana ngo urumva za Imana ivuganye nawe baribwirijwe n'iki buriya abibwirije nirari ry'umutima we ry'umutima we noneho nyuma rero uza kuva muri icyo kigare uza kuva mu kujya mu rusengero utazi iki kujyanye uza kugisobanurirwa nande noneho wenda gato ahantu nabaga kuko nge ntabwo ndi umunyakigali ahantu nabaga ku mugabo w'umukire ku musore w'umukire naramukoreraga yari papa mbyiriye ariko ari umukire yari umukire cyane noneho
yari nayo yarasengaga aba no muri korali yo kivuga ndaseka noneho buri ku cyumweru yajyaga mu materaniro kandi akajya muri korali gye nkasigara mu rugo ndi gutunganya ibyo kuza kurya bose avuye mu materaniro hanyuma ariko akaba ubwo wenda ni bateranya kabiri musaba uruhushya nkajya guterana mu ya mbere yewe ushaka umukobwa mwiza ngira ngo nirwaneho wambaza ngo kuki wamaze iyo myaka yose ujya mu rusengero kudahinduka udahinduka ariko ukiraho ugeze sama naho ibyo ajya ngo nambaye nka musaza gore sasa gutarasambanye narabikoze neza urumva najyanwaga n'iki nyine sha uvugije uko nabikoze nta rugege nkunda kubesha nange uko nayo bihimenyezo byo kwanura ibikurimo ntago nabikoze nibitari ibyo nk'ibyo ubwo wishe umuntu se kuko imana ijya no kumpamagara nkubwiye uburyo yamagaye n'isaha yamagaye waseka ko nagiye kugira ubwoba kuko ndabyibuka yampamagaye ari saa cyenda z'amanywa hari mu kavura hari kuwa gatandatu nari maze gusambana n'umukobwa ariko muri icyo gihe hari ibintu bitaga ngo kumanuka kizimbabwe urabona gukoresha agakingirizo ndumva nta muntu utabizi icyo gihe ndabyibuka nari mfite kamwe burasa abantu bose niko babizi oya ubwo utabizi kiri muri analoge nyine ariko kandi kubona nuye kwifata nyine kubatubwira ko witwaje kamwe ubundi batwara tungahe ntabwo nzi umubare witerwa umukongomani warabaje kurya ubwo ari bungana iki aravuga ngo sade pana sosi rero noneho ngize ibyago nako ngakoresheje karacika gacika ntarangije igikorwa umuhango mubishe ubwo ni igikorwa nyine cy'abadayimo ni umuhango mubishe umugambi wanjye ubwo muri icyo gihe namvuga ariyo life kandi n'undeba cyakanyumva nawe ibyo bintu ashobora kuba akibicamo nimba hari ubundi buryo agize noneho ndangije kamaze gucika ubundi watangiye biriya bintu ntiwabireka ngo uvuge ngo reka nigire inama kuko gacitse nta kandi mfite nikuremo reka niyarure babyita kwiyarura reka niyarure nkomeza mpita avuga nta cyose kizimbabwe manuka kizimbabwe nanjye ngo kizimbabwe ni umuntu urwana cyane ubwo tuza wenda abasesenguzi bazabisesengura simbizi ariko ngewe niko hari abivuga kizimbabwe noneho ndangije ubwo ndi kwa bosi muri mu gipangu wamwubahutse uweze ko nagiraga inzu yanjye yo hanze bosi n'akagiriya aryamamo kari bosi ntiyahirirwaga none se wabirebeye kuri inde ni kuri we byakwizanyemo aho niho nendaga kugera noneho urumva yambaye ikanzu y'umukristo ndetse uba no muri korali arangije ni ukuvuga nta mbuto nzima nigeze mubonaho ari umuririmbyi muri korali nakomeye muri uyu mujyi wayivuze mwa aya aho ngaho ntabwo ari ngombwa naba ninjiye mu bindi bintu bitari byiza nashenye umurimo w'imana ugiye gusebanya ntangiye gusebanya kandi wavugishije ukuri oya bibiliya avuga ngo ukuri kose ni kuvugwa cyangwa harimo benshi wowe fata ko yari yambaye ikanzu yitwa umukristo hari n'ubwo yataga akitana n'inkumi avuye mu materaniro nateguye ibyo kurya ku meza bagaca ku meza yita baca no mu cyumba ntumuhamagare se ati karibu mabuja uri kumuhamagara ute wagahamagara nyine nk'umuntu azanye w'umukobwa ukamubwira ati karibu mabuja oya mu basirimu nta muntu ugira icyo kintu buri muntu aba amenya ibye bose wajya kubaka bose ngo karibu mabuja wese ubu uyobewe ukuri rero nkabona n'ubundi nawe arabikora
kandi nunda akajya hehe muri korari muri korari no kuvuga ngo nta urumva nange nari nzi ko umuntu asenga agakora n'ibindi byose nicyo rero cyanteraga kugira gute nicyo cyanteraga kujya mu rusengero nkumva ntacyo bimbwiye nundi nkagaruka uko naje nicyo cyabinteraga noneho uravuga uti uyu muco boss afite ushobora kuba ari mwiza kuko burya aba boss ari igihe tubigana nyamara nabo barayobye yagiraga n'icyumba cy'amasengesho buri wa nyuma w'ukwezi kwa gatanu groupe yararagamo kandi bagiraga umuhanuzi wabo yakareka wabwira ko bagiye Dubai we bajya kubwira ariko ntabwo uza kuvuga korari ari iyihe oya ndabyemera ariko ihangane utubwire itorero yasengeragamo nta kibazo ntabwo wowe ndavuge ni byo kwa sogokuru ariko nawe uramvanze kwa sogokuru ni Yesu ni itorero ry'umwuka ryo kwa sogokuru hari ikiri ushaka okay komeza nta kibazo aba mu rwaba icyumba cy'amasengesho kwa gatanu bagiraga icyumba cy'amasengesho cyarimwe mu kwezi bakararamo natetse ibyo kurya n'ibyo kunywa ibyayi n'ibiki bya bose saa yine babaga bagezemo bagahimbaza bakasenga nyine baga umuhanuzi agahanura wabo bagiraga umwe bose baparitse amamodoka buzaparika noneho byageze saa cyenda z'ijoro bagasoza bagiraga umuhanuzi umwe gusa udahinduka bagasoza bakiyakira bigahurenda na saa kumi n'imwe z'igitondo buri muntu yatse imodoka yataha ajya kuryama ndubona boss akajya kuryama ariko ubwo afite nk'umuntu yahaye gahunda ubwo bamara gutaha bigeze nka saa kumi n'ebyiri n'igice za mu gitondo saa moya nkumva boss arambwira ati kingura umuntu uri hanze muri iki gihe cyarumvaga ngo ntiwagwana none se ubwo gurupe y'amasengesho yararagamo kwa bosi yabaga yarayemo wagasigaranamo umwe muri babandi yabaga yarayemo imaze gusoza abataha batashye ko nta wagumaga aho babaga bafite amamodoka basozaga biyakira barya banywa bataha noneho na bosi akajya mu mwanya wo kuruhuka noneho kubera ko agatima kanze burya ngo bavuga ngo ngo yo nyihoramo byageze nka saa moya agatoki kamenyereye gukomba gahora karehare kaba kameze gute karehare hagiye ariko bituvuga ntago ndi kubiseka cyane kuko byari bibabaje yabigoye ariko tugomba no kwisekera kandi twabizanye ntago twabizanye bajya bacu umugani w'Imana yapfusha abantu bagaseka nyine noneho saa moya za mu gitondo babandi batashye bose akabaye n'abaryamye umukobwa agakomanga nako ntirwa agakomanga urumva yabaga yamurajeho gahunda atejo saa moya zazo ndebe barahe hehe mu masengesho mu cyumba ba ubwo nkategura ibyo ntegura nyuma y'umuganda nk'umuganda bakajya mu kazi bakabyuka bagakaraba bakarya mu masaha cyenda akamutwara imodoka bakagenda bose akajya ku kazi ejo akajya ku murimo w'Imana ejo ku cyumweru akazibukira muri korari kandi akaba ari umuntu wa mbere bazi w'umunyenzo ngeso nziza amafaranga yavuze ti senti avuga ati ibyo mu byihore nzajya Dubai nzayizana uko niko kuba umukiranutsi muri iki gihe niyo kanzu y'ubukiranutsi ntekereza bw'iki gihe niko njye mbitekereza niyo amakanzu watangiye uvuga ntago mbikonfirima niko njye ntekereza ubwo ngubwo niga umubatizo ikintu cyambabaje nize umubatizo urumva ndi mu rugo rw'umukristo noneho nza kugera igihe none gukora ibyo bintu naragarutse ndaryama mu masaha cyenda z'amanywa kuwa gatandatu noneho mbaye nk'usinziriye numva ijwi rirampamagaye rirambwira ngo Philibert mpindukiye kuko nigihe wari ubwaga ndyamye mu gipangu njyenyine mpindukiye mbura umuntu rirongera mpamagara ngo Philibert ejo uzajye gukizwa ejo ubwo nende kwitekerezaho noneho niba ntanduye sida ntibwo byarangiye ryo rimpamagara
muri cyaje nge ndi kwitekerezaho wiyumvira mu cyaje cy'umuntu ari wese Imana ishobora kumwiyereka aho uri hose Imana yakwiyereka abantu bage gucimanza aho uri hose kandi ntunihebe nimba ukora ibya uri umunyabyaha Yesu aracyaringwa kugira imbabazi irampamagara mbwa ngo ejo uzaje gukizwa hanyuma bukiye mu gitondo uruva bwakiye ku cyumweru nsaba uruhushya bose yagomba guterana amaterano ya mbere ndagenda genterana ya kabiri musaba uruhushya inagize n'amahirwe aragenda itaguma aza nimugoroba bugira na ya kabiri nicara mu iteraniro noneho nkurikira umwigisha ariko sinigeze nkurikira ijambo umwigisha yigishije nari mfite intego yo kuza nibavuga ngo nta wakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwe nicyo gene ntegereje ngira amahirwe barabivuga ndatambukanye gukizwa imbere nabaga nambaye ibintu by'ibisheneti hano na uriniga ndi nabaga ndiniga ndibuka twaba dukora n'indimbo za hip hop nabo bitaba key of peace akata bamugatsata numvaga nzaho umuntu wabaye nabyo bikweto binini cyane bya timba timba nabyo bipantano gutse nyuma biba bigize genda gutoga genda byose nabibayemo ariko Imana inkurayo hanyuma ndakizwa ndagenda bamavuga nzaho ntawakira Yesu ndagenda ndafukama barasenga banyandika mu gitabo cy'abaziga mu batizo ndageje none ntangira kwiga umatizo nuko natangiye uhita urakomeza ndakomeza ubwo habaye muri 2013 niho nyirizina niho nafashe icyemezo umaze gufata icyo cyemezo byumvikana ko ijwi ryaguhamagaye iryo jwi risobanura ni ry'Imana se ndika ry'Imana ryo cyambwiye ngo ejo uzaje gukizwa nicyo gihiyereko ryatangiriye urumva hari umwana uvuka ngo yitarya ndarangije ndabangije ni gumatizo mbwira bosi nti rero tuzabatizwa igihe cyo kubatizwa cyageze ndabyibuka hari ku itariki 31 z'ukwa 12 hari nimba tari 21 ndangije nimba ari 21 ndangije bosi ngira ngo kuko ari umukristo ngira ngo yishimiye ko nanjye nakijijwe vuga ati noneho ngize umukozi ukijijwe wenda nazongera no kungavura buri gihe iyo ugize umuntu ukijijwe ni amahirwe uba ugize waramukyetaga nawe naramukyetaga ayuha ba bantu nawe soye kujyanike naramukyetaga kandi nawe nanabizi ndangije bose ndavuga nti rero kuwa gatatu tuzabatizwa bose yarandi waranyihorera navugaga nti wenda zama n'udufaranga duke two gukoresha ikirori nanjye nishime ko nabatijwe bigeze kuwa kane bose ufata isafari igira mu Bushinwa uri watizwa kwa gatanu nzabatizwa kwa gatatu wenda kujya mu Bushinwa muri business ariko ntiyigeze arambwira ati akiri 10,000 nk'umuntu uzabatizwa umwana wavutse bushya kandi uvukiye mu rugo rwe urumva byari ko hari ibyishimo akira tudufanga ngiye isafari basi uziyakiremo numara kubatizwa yarigendeye ntiyanita kujya umubatizo wanjye ubona ko ntari kubimubwiye ndabagenda ndabatizwa maze kubatizwa ngo byari ndabireka ndagenda ndabatizwa maze kubatizwa ndongera ndahaba nyine nkomeza akazi mpaba nk'amezi atatu Imana inangira umutima wanjye urumva nase ntangira kujya nibeta gato nkasenga ndiyo senga mu tabi byari bikemewe abantu nyine basenga kandi umwuka basenga bya nyabyo umwuka bahari hakira abantu bemera gukorana nawo umwuka waracyariho bivuze neza umwuka waracyariho ariko abashaka bemera gukorana nawe nibakeye none Imana itangira kujivugana nanjye irambwira nzakugirira neza irambwira ndaguhamagaye nzagukoresha wacu mani wacu ko na pasteri cyo padiri wabayeho wacu ko nta muhere ko bashiki wanjye bo barabahereza wenda uzankoresha gute kumbe irimo irampamagaye irambwira ngo kandi uzankorera nanjye nkishima nkavuga ni oh nzakorera Imana nkumva ni ibintu byoroshye nuko Imana yaje kumbwira ngo vahariye kwa boss vahariye kuko nuhaguma ntago uzakizwa buri hari abantu harano shobora kuba ntukizwa yari izi kariho wandurijwe vahariya ndibwira nose ndajya he ko
ko nta kuba nzabona ko nta kazi mfite irambwira ngo have genda nuko nafashe cyeme nuko nahavuye ariko byari bigoye buri muhamagara imana wavuna ndahava ndagenda njya ku muhungu w'inshuti yanjye wari inshuti yanjye nawe wasengaga ndagenda ndagenda ndamucumbikaho uhereye ubwo ngubwo imana ntangira kwinjira mu bigeragezo ubwo twabyita nk'inkoni z'imana ninjira mu bigeragezo ku buryo nabaye mu bigeragezo ibi bintu biragorana igihe kigeze wa muhungu aranyirukana iyo mwabanaga wa wundi twabanaga arandambirwa urumva nkajya njya gusenga najya no gushaka ikiyedi nkagenda nkajya n'igitiyo najya gushaka ikiyedi najya imana ikambwira ati ndagushaka ndashaka kunkorera ahubwo uranyibukije ntiwibagirwe kutubwira undi murimo ukora ugutunze w'amaboko ubu tuvuga ni umurimo nkora ni uyu nguyu umurimo nkora ni uyu nguyu nta kazi ndabona ariko mu minsi ishize imana yambwiye ngo yashaka kumpa akazi nuko wakabuze cyangwa nuko imana yanze kugira ikindi kintu ukora narakabuze mu icyo gihe nari ndimo ntabwo nari nemerewe kugira icyo nakora icyo ari cyo cyose kuko nibyo nagerageje byarangaga ubu imana yarabyemeye se ejo bundi mu mezi atatu ashize yarambwiye ati ngiye guha akazi ubu rero ndagategereje mbo usobanurira abadukurikiye neza kuko iki kintu tugezeho kirakomeye hari abantu banze kujya mu nsengero ari nacyo nyakuba perezida wa repubulika yavuzeho n'abandi bantu uriya muyobozi wa RGB baravuga bati ntabwo twifuza igihugu cy'abakene kuko abantu bagoramiye mu nsengero kandi benshi bavuga ko imana yabatumye njyewe njye navuga ku giti cyanjye njyewe imana icyo gihe impamagara gukora nabishakaga niyo kuko nanakoraga nyine irambwira ngo ndashaka kuvaho ukajya ukankorera imana nkajya nsenga nkasengera abantu bagasubizwa nsengera abantu bigakunda abantu benshi nagiye mbasengera hano hariho za shiro nahasengeye za kanyarira nkajyayo muri make nageze ku rwego nsigara ntagira n'ipantaro yo kwambara kandi nsenga ubwo ukiri aho ngaho uhaye tubihuza gute na message zimaze iminsi zitangwa n'abayobozi bakuru b'igihugu mu nzego zitandukanye kuko batureberera kandi batakwibeshya bafite uko babyumva kandi ndumva ari byiza ariko ngiye ku giti cyanjye nemera ko umuntu imana ishobora kumuhamagara w'umwihariko ariko si bose ikamubwira ngo ntugakore uwo muntu ni umwe mu ijana ikamubwira ngo ntuzakore ndetse yanagerageza kuko reka nkubwire none se imuhamagaye ikamubuza gukora imubuza no kurya igira uko igutunga kandi nta mitwe utetse urabitubwira igira uko igutunga nta mitwe utetse ushatse aba ari byo uhita ukomerezaho kubera ko imana yageze nageze ku rwego na wa wundi twabanaga aranyirukana ndagenda njya kuba kundi nanone yitwaga Jide nawe turabana arandambirwa narepese muri korari urumva nawe nabuze ndeka njye muri korari kugira ngo kuko iyo ukiri umwana mu gakiza buriya korari iragufata ngira ngo niho umuhamagaro wanjye yego Freeberry gusa ukoresha uko ushoboye ntuze kwibagirwa kuduhereza ingero ebyiri zigaragaza ko ari imana yaba yarakubujije gukora imirimo y'amaboko uduha ishusho y'ubuzima bw'urugo rwawe kuko watubwiye ko uri umugabo unaduha ishusho y'impamvu cyangwa se ingorane nto cyangwa nini waba warahuye nayo ugiye gukora imirimo y'amaboko imana ikabyanga urakoze komeza wenda wari wambajije ngo hari abantu bihisha muri ibyo bintu bakavuga ko imana yababujije gukora rwose hari ababamo benshi bihisha bitewe n'ubunebwe n'ibindi nkabyo gisiko rero umeze kuko sinsabiriza ikimenyetso kibigaragaza ni iki imana niyo intunze kuva icyo gihe ikimenyetso ni iki na n'uyu munsi ikimenyetso cyabyo nuko ngiye njya kumva nkumva telefone yamamagaye n'umuntu ntazi nagiye kumva numva telefone yamamagaye yambwiye ati ngiye gufata intebe ahantu nakugurira intebe z'ibihumbi 200 ndagenda aha ngaha uzipakire
uzijyane mu rugo nyuma nyine aza kunyereka turahura mugati nakugurira intebe twarasenganye mani kuvugiramo ibintu none byarasohoye mwahuye gutya musenga umuntu urutamuzi ni kwa kundu hano umuntu utamuzi okay kuri musengana n'umuntu akagukunda okay arazinyishyura ndagenda ndazizana ndetse si nibyo gusaye nibindi imana igenda ikora wenda na tondoro uwazi kwishyura yari umudamu yari umugabo uwazinyishyura yari umumama ubwo se ntabwo ari muri babandi biyorobeka mu nzu z'Imana ariko ari bashuga mami Fribe oya kimenyetso niki arimo umwuka w'Imana cyabikubwiye niki kuko ntanubwo yogiye kumpamagara cyane waramweretswe ntabwo ngiye kumpamagara cyane na yindi komunikasiyo donke ni nk'amarika ni Imana amukoresheje okay Imana amukoresheje kuko buri abantu benshi badasenga akenshi ahita bifata ukundi kuntu ntabwo ariko byagenze hanyuma icya kabiri undi nanone arampamagara arambwira ngo genda kuri mic baguha amashati arindwi baguhe n'amapantaro arindwi nishyuye icyo gihe nari nsiganye ipantaro imwe n'ishati imwe aribyo nambara nkabifura nimugoroba kandi mutaganira ngo abazi uko bimeze ntabwo azi uko bimeze okay urumva ni nka kwa kundi uba uri inshuti yanjye kampuza n'undi muntu wenda ucyaho tukajyana nawe tugahura tugasenga bakigendera nyine utakinabyibuka wakakuzirikana burya kuzirikana ni ikintu cyiza cyane cyose kugira neza na utaribye kuzina inyungu z'uwo mwanya nuko ndagira ndabifata nanjye nambara nyine nambara neza nkajya mbona ibyo ngera mu murimo w'Imana icyo ni kimwe icyo ni kimenyetso kimwe icya kabiri cyanyeretse ko Imana ariyo iri kumwe nanjye n'ubu ari kiri kumwe nanjye kuko ni ikintunze gusa ejo bundi yambwiye ko igiye kumpa akazi igiye gufungura amarembo none ibintu bikajya bigenda bicamo jyewe narabifungiwe gukora kugerageza gushaka gukora kugeza gushaka jye narabifungiwe nagezeho nditotomba ndavuga nti ku mana ubu ngubu koko jyewe bizagenda gute bizagenda gute ubu ngubu n'igihe uzabyo bo ntakora kuko jyewe nta muntu udakunda kubaho mu buzima bwiza ariko Imana yagushyize mu kigeragezo nta muntu ushobora kujya gukura mu kereka umuntu ukoreshwa n'Imana wa undi nawe wemera kumvira Imana kumvira umwuka w'Imana kuko abantu bose abantu benshi umwuka ajya bakura ariko ntibemere gukora wumvira buri umuntu uzabona yakoreshejwe n'Imana akavuga ngo kanaka muhaye iki jya umenya ko umuntu akiri acyumvira umwuka w'Imana kuko gufasha ni ikintu kigoye ntashobora kubiterwa n'amarangamutima se nta mana imutumye hari abantu baba bararemanywe umutima kandi nawe uremewe uwo mutima ni mwiza na Paul avuze ngo ukora ibyo nta tegeko rimuhana noneho hari n'ukora ari Imana imuhasi atabishakaga ariko kuko Imana igufiteho umugambi ikamubuza amahoro bya bindi abantu zimwita ngo ni ukumuniga ikamuniga nagize ngo ndabeshye ikamuniga ni ukuvuga ngo abakozi atari uko yaremanywe umutima wo gukora neza yo kugira neza ahubwo yanizwe yahaswe rero ibyo nabyo Imana igibiko ikora ikamujwe inyuma iyo Imana igufiteho umugambi ntishobora gutuma ukorwa n'isoni ntishobora gutuma umwara sinsabiriza se wakumva ngo wamagaye kuri telefone ngo gutya oya nge nsenga Imana yo irakora donke ni ibibazo nk'abanyarwanda bose bashobora kurya none muri ubu buryo gutyo bakambara muri ubu buryo ibyo ni rusange ni rusange ibibazo nta mwihariko oya wawe w'ubuzima ntago na ni ibibazo umuntu ahura n'impura n'ibibazo nk'uko nabandi babihura nabyo ariko Imana mbona intunze kandi igenda ibana nanjye ikagira neza genda nabifungiwe kuko ndibuka nari totombye ngira Imana ni Imana koko ubu ngubu nzaba muri Kigali nta kazi icyo gihe ahubwo ndi gusengera urumva nifite ibyo bibazo iyo ntigira isoni zo kukubwira ngo uzatunga ibintu ngo uzagirirwa neza udafite ibyo kurya by'uwo munsi wabaga waburaye ikakubwira wenda naburaye cyangwa ngiye kuburara nkajya nko gusenga ikambwira ati mwana wanjye nzakugirira neza ndabwira nti wampaye akazi ko nzi nshoboye nanjye nkajya basi njya gusenga ariko mvuye no gukora icyo gihe wari utarakazana umugore namufite wari umufite ariko ubwo umugore wamuzanye gute se waramwishyingiye waramushyingiwe nabyo ni ubuhamya bukomeye ariko ntabwo nigeze nishyingira jyewe wakoze ubukwe
uwanyabwaburebure uzaduha ubuhamya bw'ubukwe muri iyo situation bwihariye bwihariye banza ukomeze utugira ukuntu wafungiwe gukora noneho hari umuntu twari inshuti yanjye nasengeye arangije nditotomba imana ndayisenga iminsi itatu ngira nyibwire mpakazi imana iranyihorera haryo isenga ikakwihorera uko yo niyumvije arangije wa muntu araza aransanga arambwira ati se ati reka ngo akazi reka ngo akazi ko gucunga maison de passage hanyuma noneho nguhe naho kuba nguhe n'igisanzu ujyubamo ujye inshungira ikore n'amasuku uniberemo njye nanaguhe 140 ku kwezi urumva ndavuga ne basi mfitaho mba ntishyura wenda bazajya bampa n'utudumbi 140 ntacyo ubundi n'imana zanyisenga ndavuga nuko biri kose ntago nzafatwa muri cya cyiciro cy'abantu badakora ubwo maison de passage kubatumva indimi z'amahanga ni izi nzu zikodeshwa n'abantu bigendera yego ziba zirimo ibintu byose badahoramo urumva mu icyo gihe nta n'umupanga wari urimo ubwo noneho kuko umuntu twari twarasenganye azi ubunyangamugayo bwanjye anshyiramo arambwira tuza uzimukire muri hano isi bicunga biriya bintu hanyuma agashya kaje kumbaho rero nagiye nishimye ndabyibuka twimutse ari ku cyumweru ndagira nishimye ndagenda nshyira bya bintu muri ya nzu yo hanze ubwo gihe nk'umuntu utamenyereye ibintu byo kurara acunga ibintu ariko kuwa gatatu naragiye ndiryamira usinzira nk'uri iwawe oya hari ikintu cyansekeje mbona ko imana ifiteho umugambi ukomeye urumva naragiye njya muri ya nzu urumva nyine nimba umuntu yavuga ati uzacunga bino bintu ubwo nagiye ndinjira mu nzu ndafunga ndaje ubwo ndabyuka mfite ikintu kimeze nk'igitibe nyishyira iruhande rwanjye n'umuhoro wumvaga ko umuntu w'umuzamu afite umuhoro awufite nk'umuntu wirinze nyine wese umugabo agomba kuba afite ibintu yasohoka yirindisha ubwo ndangije mbirambika iruhande rwanjye umuhungu asinzira we ubwo ndi mu nzu ubwo nta mupanga urimo muri icyo gihe asinzira we kumbi baraza bacuruji barinjira batwaramo televiziyo imwe gusa ya furate yonyine ntabwo nenze ipusi zayo kuko yari mu gikarito ntibari barananyeretse ngo naje mbona ibintu intebe buriya ibintu birimo hariya nibyo nyine nibyo niyo biteruremo yonyine mu ntebe zigura nka 20,000,000 biteruremo ya televiziyo iri mu gikarito barigenda basigaye barangaye mu gitondo mbyutse kumbi rya cumi n'umuhoro bindi iruhande kumbi bashaka bari kubona ko bintera kuko nari mbiryamye iruhande gutya ubireye utazi no kubikoresha oya urumva baje nasinziriye barenda ubwo bacuru bamera giriyaje z'idirishya ndyamye ubwo si bangiriye nabi iyo mba imana itafite umugambi ahumva nanahagura umuzamu kabisa ndangije mu gitondo mbyutse nsanga byagize mpita mpamagara mabuja aro yewe ndabyutse nsanga batwibye mabuja yari umukirisito ati yo ati ndaje tubirebe byarangiye ariko burya atangiriye impuhwe ngo banze wenda nakora ubucukumbuzi amenyetse se Philibert nashyize ibi bintu kwa harimo ibintu by'agaciro ibi bintu niba babitwaye yahise yeza umusaza araza arantwara njyana kuri polisi nyakarega yarakubwiye mu kajwi keza k'abakirisitu kwa kundi bajijishiriza abantu ngo mutujwe twiza ngo baritonda ndavuga ni buriya araza wenda dufatanye kuko muri iyo minsi hari havuye umuntu wahabaga ntekereza ko nk'ayo wari waracushije nk'imfunguzo arangije umusaza araza arantwara njyana kuri polisi ngo iyi farashi yanjyanye gufungwa niyo farashi yanjyanye byari bikitwa polisi ibyo byitwa polisi bitarabaribu baranjyana nyine barambaza wumva sinigeze nemera icyaha kuko ntabwo ngeze ntabwo nigeze nkora icyaha kuko baramfunga ubwo nyine mara umwaka n'amezi atatu uri mufungiye dosiye kwa bose se byarangiye gute bose byarangiye na bya bintu byacu abisohoye nako abitwaye twa tuntu twose yaradutwaye nababajwe nabuze umukire umeze gutya agatwaramo utuntu tw'abakene
gusa n'uduki wari ufite bose yarakeneye no dusa na amasafuriya amabasi n'ibisorori gusa yabimajije iki sabe ibyo ntago nabimenya wasanga wenda warabizi imana njya namageragere ndabyibuka ngeze mageragere nagiye mfite agahinda kesha imana ko nakoze icyaha ko nagusabye ariko mbere gato nsenga ndi gusengera nibyo imana yarambwiye ngo ahubwo ibyo by'akazi bireke ndashaka kwigisha teoloji ndashaka kwiga teoloji ndibwira ngo mana ubu muri ADEPR ko hari abantu bafite dogitora muri teoloji ubu nzaba pasiteri koko uranirwa kunyera ibyo kurya kanyihera naho kuba kanyera n'akazi ngo ninjye kwiga teoloji ko ndi umukene nta kintu ngire mfite ko nta muntu nzi nzibu n'iziga teoloji nzayimaze iki yarambwira ngo ariko ndashaka kwiga teoloji muri iyo minsi hari umuntu nari nasengeye wo mu Bwongereza nari nasengeye wabaga yari yambwiye ngo aba mu bwami bw'Ubwongereza ngo muri UK ndamusengera yari arwaye umugongo arwaye no mu nda haranze gukira umunsi yampamagaye ndamusengera akira umunsi yaguhamagayeho namusengera akira imana yanyeretse ibyo arwaye ndamusengera akira kuko bari bamwejeje ibintu by'amahembe ndamusengera imana yambwiye ngo ndamukijije imaze kumukiza arishima cyane kuko yahoraga aryamye arambwira ati rwose tutwumvise tuzagutumira ukaza kuduhesha umugisha mu Bwongereza none imana yo ibona ko ntakwiye kujya mu Bwongereza atari igihe cyanjye hari ibidasiye umuntu ajya yinjiramo yumva ari ikintu cyiza akagiye hakiri kare ariko ashaka gutanga imirimo umugambi w'imana numvaga nishimye mvuga nti ahari rwose noneho nanjye imana irantabaye imana ishima ko njya muri gereza kwiga teoloji ni naho naragiye ngereho bwa mbere naryamye ndota mfite biroti y'icyatsi kibisi ahantu hose huzurishije ikaramu y'ubururu ngo nsanga hari ahantu huzurishije ikaramu y'umutuku hamwe gusa bisobanurwa ngo amasomo yose nayatsinze ariko hari isomo rimwe nari ntaratsinda ubwo ni ryo nengiye kwiga ngezeyo nyine nsanga hari umurimo w'imana naho buri umurimo ntawe utaba muri gereza usanga hari umurimo nasanze naho hari umurimo w'imana wenda hari ijambo riba muri Yeremiya sinzi batwarisoma cyangwa abantu bazarisome igice cyo cya 33 rivuga ngo ijambo ry'Uwiteka ryasanze Yeremiya akingiraniwe mu gikari cy'inzu y'imbohe ngo riramubwira ngo ntabazana gutabara nkwereka ibikomeye biruhije utabasha kumenya ndangije ngezeyo ndyamye izo nzozi ndazirota imana impa indirimbo muri iryo joro mparaye bwa mbere impa indirimbo ya 70 mu gakiza ivuga ngo reka gutinya ibiza kubaho imana irakurinda iraguhaza amahoro iminsi yose mu nzira ucamo imana izakurinda reba ubushake bw'imana gusa iyo ndirimbo simbashaka no kwiririmba kubera iki kuko nyine urumva ari ubwo bayirimba ngahita mbyibuka ahita nibuka ndiyo nta uzansura kubera ubukene nta muntu uzansura wari ukuzi n'ababakire kugira ngo imana ikwereke ko amaboko y'abantu agera agarukira kandi ari kwigishije n'ababakire bose nta wigeze ansura yarababorotse n'umwavoka nasabye ngo amburanire yaramuborotse yanga kuza kumburanira imana ifunga inzira zose ndabanza ndiga nyagira nahise ngenda ndiyakira njya kwinda ngenda kuko aba hari amashuri atandukanye wiga ikintu ushatse umuntu wese yiga ikintu ashatse mwigishwa na bande abarimo n'aba nyine abarimo abarimo nyine b'abagororwa nkawe baranyigisha wajya kwiga icyo ushatse nyine nanjye mu cyiciro cya teoloji urumva nibyo nari nzi njya kwiga teoloji rero nakuye seritifika ndabyibuka narize noneho maze umwaka niga ndabyibuka nafashe impamyabumenyi yanjye cyangwa se seritifika yanjye ari ku itariki cumi n'imwe hari kuri 11 noneho ntaha ku itariki 28 wafashe impamyabumenyi kuri 11 kuri 11 utaka kuri 28 ntabwo nenzi ko bazansomera gutaha urumva nari barankata imyaka ibiri
ndajurira imana ariko bibaye nkatirambwira ngo nige naje kwigisha ni jewe nzagukura mu hano masomo yararangiye nige nzagukura mu hano none no ku 11 nafashe manyamunyabumenyi yange ubwo nari narajuriye naraburanye ntegeje gusomerwa ubujurire ku itariki 28 barasoma bavuga ati uyu kanaka mwene kanaka nakanaka dusanze ataribye ahubwo yararangaye mu byashinzwe kurinda none nasoke ataye nuko natashye ariko mu imbere urumva nakoraga umurimo urumva nta kintu ubukora nokwiga no kurya no kuba igikoma iyo udushaka cyangwa utagishaka ubwo bakuba igikoma no gusenga kuba bishaka bishaka waba utabishaka ukiryamira njye rero najyaga kwiga nava kwiga twe twashinze groupe n'abandi bakoze imana twahuriye yari maze kuba abantu 81 nkorayo umurimo niga na teoloji igihe kigeze nyine amasomo yanjye arangije imana yagwambiriye ndagaruka ariko teoloji mu gihugu barayemera bajya bavuga ko hari ikindi gihugu certificat iremewe na WDA irayemera ni nziza yuza kwa wayizanye tukayereka abantu utana n'ubishaka nzayizana nyikwereke nta nubwo igize nta nubwo yanditseho gereza ni nzima rero ubwo nanjye mpungukira n'ubumenyi wenda nuko bibabaza sinzi umugani wacu ngo bafashe igikeri barakizunguza ngo bagikubitaho amazi yikubita inda ngo kiravuga ngo ngiye nubwo bibabaza ariko birihutisha rero nanjye nababaye nyine ariko ntago ni umukobara kwawe cyangwa kwanjye biba biri mu nyungu z'imana aha iyo urwo ni urugero navuga niba narwita simusiga nabonye ko ari simusiga rugaragaza ko wowe nta kutagize ngo ukoreshe amaboko ya Imana naragerageje ubu nge namanitse amaboko imbere y'Imana kandi ntegereje noneho kwingirira neza gusa ntibabaza umuntu iteka cyo gukomeza kumutera agahinda igigereka mugirira ibambe aka kanya ndimo ngiye ndabyumva ko inzira zishoboka wazigerageje ngo ukore ariko Imana ikabyanga ariko kandi nanone yari ifite uko ishaka kukwigisha nubwo nta wakifuza kwiga atyo ariko yabihisemo kandi ibigeraho none ko n'ubundi mu busanzwe Imana igutunze wigumiye gutyo wifuza gukora ukoresha amaboko kubera iki kandi Imana yarakugaragarije ko ariyo igutunze burya umuntu ngo agira logique ariba logique simbizi ntabwo nzindimi z'amahanga ariko umuntu muzima utekereza aho urashaka kwigira imbere kugira ngo ava ahari yigira imbere hari ukuri Imana igutunga ariko ikagutungisha amana hari indirimbo ivuga ngo ibyo nkeneye byose simpera ko mbibona muri icyo kigeragezo tunahuriramo n'abantu bakureba wenda bureba igihagararo cyanjye akareba ngo ariko ngo bariya ngo banze gukora ngo bariya ngo n'abategaji ngo n'abateka mitwe waba uri ngo bariya nyine akagufata kuba Imana wera mugiriye neza akumva ko wari ubuswa akumva ko uri umuswa akumva ko nta akumva ko we nta bwenge ugira ariko nagiye mbamenyeshe dufite ubwenge ariko Imana yagukozeho ubwenge buragenda muri yo aranditse abango ngo yikingiranye umuntu ntiyakingurika gikinze nta ukingura niyo waba warize gute niyo ufite za dogitora genezi gushaka nanjye amafaranga ariko irafunga ntihafungurike reka nkubwire icyo gihe Imana yajyaga imbwira ati nzakumenyekanisha nzakumenyekanisha abantu bazakumenya nkavuga ko nta muntu tuziranye ntese urabona itabaye yabitangiye cyane ibifite ukuri umugambi wawe biba bipanze kuri gahunda washakisha bikanga ariko ifite kuri buti imwe yakanda uyu munsi kararingiriye neza cyane mu buryo bugaragara kandi ndanayishimira yegeje ikora no guhumeka uyu mwuka bashyizeho cash power bakajya banyishyuza ku munsi ntabwo ibyo nishyuraza bizwi n'abantu bariho bomboni bajya bavuga ngo utaranirwa agaramye agira ngo ijuru riri hafi ngo utarakurikirwa mu kiliziya ryawe n'insengero nk'izindi gira ngo bikire amaragira impuhwe niko bimeze rero nagira ngo nsaba ariko umuganizi uri gutuma bazifunga
oya ntabwo byo ntabwo byo bizi no mugane n'abantu bose bajya bavuga eh okay eh utarakwishitirwa gukiriza cyo isengero kizindi eh rero ngo agira ngo gibikema yagira imbu ngo gira cyabo yagira imbu rero nubona umuntu yageze mu kigeragezo nubona ntacyo kumufasha ufite ceceka icecekere nubona nta sengesho wa musengera ngo Imana nimbara nimbi ishize muri cyo kigeragezo yamuhera imbaraga cyo n'umuri mashinzwe gukora ukore neza akona nta finance umuhaye gusara igihe abantu wenda barebera umuntu mu ikote njahunda kubwira abantu ngo umuntu Imana yavuzeho abameze nk'igikoma cya kawunga akada eh gusa ndutse abantu bavuzweho n'Imana akona mu bo yavuzeho nanjye ndimo suko se nanitutse igikoma cya kawunga akubanza kiryo igikoma cya kawunga ari ukuntu giteka noneho kuko gihita kiza urukoko vuba iyo giteretse ahantu noneho iyo umunyenda ni naje wa undi uza yabuze ibyo abonye cyangwa ushonje cyangwa ubwo nabyo tubunyenda nini kuko umuntu ugenda yitonza abanza kugereye inzu uko ibintu bimeze ahita azagafata ahita acubura ku munwa kiramutwika kiramutwika kikamwirika isomo ni ukuvuga ngo umuntu wavuzweho n'Imana burya nubwo yamara imyaka icumi cyo na makumyabiri bite igihe cyamara cyose ashobora gutungurana njya nkunda kubwira abantu ngo mu bantu harimo abandi bantu ufasha abapasiteri icumi ushobora gukuramo ibisambo bibiri byaba ari byinshi nabyo bishobora kuba ari bike huko ufashe n'abajuri icumi ushobora gukuramo abapasiteri batanu rero kandi bibiliya ivuga ngo ngo abo kubaha mu bubahe n'abo gutinya mu batinye ngo kuko umutwara adatwarira inkota ubusa njye rero ngomba kugenda ku itegeko cyo nibwiriza uko byagenda kose njye rero mba numva ntacyo bimpungabanyijeho mu gihe cyose ubyo bavuze ngo hajyeho ibintu biri muri gahunda kuko na Imana nayo ntabwo ikunda akajagari Imana ikunda ibintu biri ku murongo kandi bizima kandi Bibiliya iravuga ngo hari igihe ijambo Imana igeze ibwira gahini iravuga ngo nukora ibyiza ntuzemerwa iyo umuntu akoze ibyiza ari aremerwa udakora ibyiza nyine utagenda ku mabwiriza n'amategeko wumva nyine aho ngo inshuro nyinshi arahanwa rero ngewe ntacyo bintwaye ngomba kugenda ku mabwiriza kandi nkasengesha umwuka iteka aho ushanga bajya kujya basora ariko nta rusengero ngira ariko urufite nawe wasora njufite nasora nahise hari ikibazo ese gusora si igihugu cyacu tuba turi kubaka ariko kiri aho ibintu byo gusora ntibyemezwa ubundi ku bicuruzwa bisanzwe iyo umusoro uzamutse bazamura n'ibiciro by'ibyo bacuruza kugira ngo babone abayoboke n'amafaranga bayabahe kugira ngo babone nayo basora ubu nawe bizagenda gute ntabwo icyo nagisubiza ko ntabwo ndi mu biga amategeko ubwo nshinzwe gusesengura ibyo amategeko bazabyiga nyine oya si ugusesengura babishyireho urukandi abantu basanzwe basatura bakabeshya nta n'imisoro bari butange bakabeshya kugira ngo amatora aze ari menshi nta n'imisoro bari gutanga ahubwo njye ntekereza ko bamwe baza guhagarika akazi ibyo bari barimo iby'amadini bakabeshya ntekereza ko baza kubihagarika kuko nimba hari ababyishagamo bakajya mu nyungu zabo z'inda nini nibabona rero ntacyo bakuramo bazabireka hakore n'ubundi umuntu uri mu muhamagaro w'Imana cyangwa hakore umuntu ufite ikinyoma cya kwerikweri cyangwa se gifite ibigihere ibikiri inyuma cyangwa hakora umuntu ufite ikinyoma gifite amafaranga gifite imbaraga ariko iby'akajagari nyine urumva bizaba byacitse hakore nyine wujuje ibyo ariko si ubundi wujuje ibyo nyine bisabwa ariko si ubundi gusora bitwaye iki bitwaye iki se nyine ko n'ubundi amafaranga umunyarwanda wese yatangaga amafaranga kandi ntazamugarukire si ukugira twubaka igihugu cyacu se ari amafaranga atangwa mu rusengero yagarukira guhuye mu kirisitu kuko kanze nkubwira iyo umukirisitu agize ikibazo ariko tugiye ku yindi topic reka dusoze ikiganiro
tuzabijya ikiniye ndumva wenda tutanabyinjiramo cyane katwe kubyinjiramo buri yabo bireba abo bireba bazabikora kandi natwe biratu uruhare rwanje ngiye ngomba kurwubahiriza agoze nk'abaryaga bari uko bagiye mu nsengero mu byumba byo kwa kangahe no kwa kangahe ura ntibapfaje Fribe nakubwiye ngo umugambi w'Imana ntushobora kuyoba ku buzima bwawe upfa kuri kumwe nayo na gutya abayobozi bari gufata ibyemezo kugira ngo amategeko mashya ku madini akorwe yemezwe umuntu uri mu mugambi w'Imana ima reka nkubaze mu gihugu cy'Isiraheli amapfa yarateye Imana ibwira Eliya iravuga ngo jya kukageza hehe Sarafati abandi babuza amazi ariko yari ibera ari kwinywera amazi arya n'umutsima ikona imuzanira rero umuntu uri mu mugambi w'Imana ntago naje ntacyo bazumva bifiteho none nabari abagiye bakubita abantu nk'imyuka bakikubita hasi nawe urabahumurije oya barasimba humurije kuko igihe cyabo cyarangiye bagakora technique bakabeshya ngo abantu bari baje bamugaye none batashyare bazima kandi bazi bigiye bariya nyine nibo bafite fraude nibo bagomba kuva mu nzira bakagurutugare bakagurutugare duhoraho tukaba ku rusengero abantu bakaza muri technique bakatwicaramo bakabeshya ngo babasengiye bagakira nyine bura nabo urabagereranya na Eliya w'Isarafati ni Isarafati oya bo ntago barimo bo bari mu kicuro cy'abahanuzi ba Bayali rero bajya cumu mugani ngo urushyize kera ruhinyuza intwari kandi umuntu aba mu bintu kenshi akagira bikamugaruka rero abo ngabo bigiye cyo kiba cyarangiye ariko umuntu kumwe n'Imana neza azayigumaho Bibiliya avuga ngo abazi Imana yabo bazakomera nibamara gukomera bakora iby'ubutwari je rero ndumva umukari mu Kristo muzima yubaha amabwiriza n'amategeko ya leta akayagenderaho kandi neza kugihe mu Kristo muzima wigishijwe indangagaciro za Kristo ariko akabazi n'iki gihugu cye kimumariye akabazi igihugu cye akunda igihugu cye agendera mu mategeko n'amabwiriza leta ishyiraho kuko ntago yashyira agira ngo ntago umubyeyi akubuza ikintu agira ngo aguhemukire ahubwo bagira ngo ugubwe neza kurushaho ariko n'akajagari ntacyo kareka amariye abakristo cyangwa abanyarwanda nyine ntacyo kaba kabamariye nyine si byose nakubwira ko mu nsengero kandi Imana yagiye nabivuga inshuro nyinshi ko izaca akajagari n'ibiki byose rero papa wacu aba yabibonye kandi twizeye imbaraga z'Imana muri we ngiye ku giti cyanjye niko ubwo ravuga nyakubahwa profeta urakoze cyane rero reka dusoze iki kiganiro ubu buhamya watangaga ako barasa ubuhamya ni ubuhamya impamvu hanura impamvu uri umukozi w'Imana umunsi wa none twatangiye tubwira abantu aho byaturutse uko byaje kugeza uyu munsi wa none tuzongera tugaruke utubwire ukuntu Imana yaguhaye umugore n'urugo ariko umugore niwe rugo umugore niwe rugo buri muntu ayo ugira uko abyumva ukuntu Imana yaguhaye urugo yego nibyo uzatubwira ubutaha ariko uyu munsi wa none icyo twari tugendereye ko ari kugira ngo tumenye Fribert yabaye umukozi w'Imana te ryari yatangiriye he ubageze he Imana iguhe umugisha rero ndumva ntacyo utakoze ntacyo utavuze Imana namwe iguhe umugisha hari icyari gisigaye se igisigaye ni ukubabwira ngo Imana ibagure mu byo mugerageza gukora yego kandi umwanya uhagazemo ukiranukiremo Imana Imana izagushoboza amen asandi sana ngaho rero twatangiye tudasenga cyangwa se twasengeye mu kwizera no mu ndirimbo twaririmbye za uringa Imana te bose babireba ubu twabisengera ubu se ubu twasenga tugasaba Imana kugira ngo umuntu wese wumve iryo jambo kuko turi abanyantege nkeye ngaho rero shyira imbere y'Imana abantu bose Imana yiremeye turagushimye Mana Mana ishobora byose wowe urebera hose icyarimwe wowe udahindurwa n'iminsi n'ibihe ntugirwe inama n'abantu wowe ugira imbabazi n'ibambe ubukiranukira guca imanza ziboneye zitabera tugushimiye ko ari wowe ukorera igihe reka ikiganiro reka ubu buhamya mwami bugire uwo bufasha kandi uwari uri mu rujijo umukure mu rujijo reka umuntu wese asobanukirwe
imikorere y'Imana ku buzima bwe. Kandi turasenze kugira ngo abari muri mu bihe byo kumva ko bigoye, Imana ibafashe bagire neza nk'umugisha, kandi Imana irushaho guhishurira umuntu wese umuhamagaro we, kugira ngo idufashirize mu mihamagaro yacu, kandi n'abakoraga ibyaha mu muhamagaro utanga izindi mbaraga kugira ngo umuhamagaro ubashe kugenda neza, kuko ukoze umurimo ukunze aragororerwa. Nyemerere rero ugira ikintu ukora ku buzima bwabo, kandi natwe udushoboze kugira ngo uyu murimo ukomeze ugende neza. Ngaho shyigikira umuntu wese wumva ibi, kandi ugendagenda ahantu hose umurimo wawe usohoze kandi ukore mu byiza, mu izina rya Yesu Kristo. Amen.